Dusomye nanone mu gitabo cy'umuhanuzi Hoseya, ni umwe mu bahanuzi batoya, mu gice cyaho cya 13 umurongo wa 4 haratubwira ngo: ariko ndi Uwiteka Imana yawe, uhereye igihe waviriye mu gihugu cya Egiputa, nta yindi mana uzamenya itari njye, kandi uretse njye nta wundi mukiza ubaho. Nakumenye igihe wari mu butayu, mu gihugu gikakaye. Uko urwuri rwabo rwari runini, niko bahaze barahaga, maze imitima yabo yishyira hejuru, bituma banyibagirwa. Uko niko Uwiteka avuga. Uwiteka abwira Hoseya ngo ntagende abwira Abayisiraheli. Aha ni igihe Abayisiraheli bari bamaze gutatana, Abayisiraheli bari bamaze kwijandika mu byaha bivanze n'andi mahanga. Imana ihagurutsa Hoseya kugira ngo agende ahanurire Abayisiraheli bongere bagaruke mu murongo w'Imana. Imana iramubwira ngo babwire ngo ndi Uwiteka Imana yawe Isiraheli we. Umva ukuntu Uwiteka akubwira, yewe mwana w'umuntu, yewe wowe unyumva kuri uyu mugoroba. Birashoboka yuko wagiye kure y'Imana, birashoboka yuko ubutayu bwabaye burebure ukiheba, birashoboka yuko ibyaha byakubayeho byinshi ukaba utakikibuka Imana ya sogokuruza wa Aburahamu, birashoboka yuko ibibazo byakubanye byinshi bigatuma utera Imana umugongo, birashoboka yuko umaze igihe kirekire mu kibazo bigatuma kwihangana bibura, bigatuma ujya kure y'Imana, ukibagirwa Imana, ukaba waratakaje ibihe byawe bya kera. Warasengaga ariko ntugisenga, wajyaga mu materaniro ariko ntugiterana, wagiraga urukundo ariko ntarwo ukigira, wararirimbaga none korari wayivuyemo, wasuraga abarwayi none warabihagaritse, wafashaga abatishoboye none warabihagaritse. Ndagira ngo nkubwire ngo mwene data, nubwo ibibazo byaba byarakubayeho byinshi, ariko wumva uko Uwiteka avugana nawe nk'uko yavuganye n'Abayisiraheli mu gihe cyabo. Uwiteka aragarutse arakubwiye ngo ni Imana yawe. Haleluya, ni Imana yawe. Yose izashira ubwo tuzaba duhuye na Yesu, tuzamusangiwe mw'ijoro, aho tutazongera kubabara, imibabaro izashira, tubona amahoro adashira iteka, gupfusha ntibizongera kubayo. Hayo, haleluya. Ndagira ngo wibuke igihe wari urimo mu minsi yatambutse. Imana yarakuzigamye, Imana yarakumenye icyo gihe. Hari igihe wari ugezemo wapfa ariko ntiwapfuye, hari igihe wari ugezemo ubona ko ubuzima burangiye ariko warakuze uyu munsi wa none. Nubwo wibagiwe Imana, nubwo waba warayiteye umugongo, nubwo utagifite ibihe byawe nk'ibya kera, waracitse intege, ariko reka ngubwire, Uwiteka niwe Mana yawe. Wongere ugarure amaso, usubize amaso inyuma. Dawidi navuze ngo nibutse iminsi ya kera, neba imirimo y'intoki Uwiteka yakoze, nkuramburiye amaboko. Haleluya, Imana ishimwe. Ndagira ngo wibuke imirimo y'Imana yose izashira ubwo tuzaba duhuye na Yesu, tuzamusangiwe mw'ijoro, aho tutazongera kubabara, imibabaro izashira, Tubona amahoro adashira iteka, gupfusha ntibizo. Kora iyakurengeye muri ya minsi ya kera, n'uyu munsi yakurengera. Imana ikikurinze, ikubikiye umwuka uhumeka uyu munsi wa none. Ndagira ngo ubwire ngo ejo hawe ni heza, wowe hanga Uwiteka amaso. Haleluya, Mana ishimwe. Imbabazi z'Imana ziracyariho. Imana yiteguye kongera guha imbabazi abantu bayo batatanye, ba bandi bagiye. Muze tugarukire Imana, Imana yongere tugirire imbabazi. Haleluya, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Yeremiya arabwira ngo nimuze twongere twubake inkike z'i Yerusalemu. Inkike nitwe twazisenye, nitwe twamanitse gitari, inanga twarazimanitse, abavugabutumwa ntibagikora umurimo wawo, abaririmbyi ntibakiririmba, abanyamasengesho ntibagisenga. None nimuze twongere twubake inkike z'i Yerusalemu. Nubwo imyuka ya ba Tobiya na ba Geshemu na ba Sanibalati ihari, nubwo ibigeragezo bihari, nubwo ibyorezo bihari, nubwo inzara ihari, nubwo uburwayi buhari, nubwo hari abari gupfa, nubwo ubukene buhari, nubwo abantu bashoye imari yabo bakaba barahombye, ariko nta mpamvu n'imwe. Pawulo abwira Abaroma ngo ubwo bimeze gutyo, niki cyadutandukanye n'urukundo rw'Imana? Ni inzara se? Ni icyorezo se? Ni ugupfusha se? Ni ukwambara ubusa se? Ni igiki? Muze twongere tugarukire Imana. Hoseya rero Imana iramubwira ngo ugende ubihanangirize, wihanangirize Efurayimu ubwoko bwanjye nakundaga kera. Haleluya. Yusomye mu gice ngo Efurayimu akiri umwana muto naramukundaga, ngo yaranyambazaga nkamwumva, nagendanaga nawe, ngo ariko akimara kwivanga n'andi mahanga, ngo yahise amera imvi z'urutarutaru, ahinduka nk'umutsima uhinduwe uruhande rumwe, ngo ariko niyongera kugaruka akanyambaza nzongera mwumvire. Imana ishimwe. Muze twongere tugarukire Imana, muze twongere tubohoze ibihe byacu nk'ibya mbere. Abantu bongere buzure umwuka wera, abantu bongere bagire ibihe byo gusenga, apana gusenga amasengesho acagagurika acitsemo y'ibice. Abantu bongere baryame, bongere barote, abantu bongere bagire amayerekwa, abantu bongere buzure umwuka wera w'Imana, abantu bongere baririmbire Imana, bagire ibihe byo guhimba, abantu bongere bumve banezerewe. Ni igihe rero ibihe birashakwa bene data. Iyo wibutse ngibuka aho wasubiye inyuma ukagwa, wongera ukora imirimo yawe. Haleluya, wongera wibuke mwene data. Sinzi ikintu cyagucogoje, sinzi ikintu cyagushubije inyuma, sinzi ikintu cyatumije utakigirira Imana icyizere. Ntabwo ngewe mbizi, ariko uvugane n'umutima wawe, ubwire icyo kintu kigutera ubwoba, ubwire izo mbaraga zikurwanya, uvuge ngo wa mwanzi wanjye we, weri kunyishima hejuru, waba ukenewe weri kunyishima hejuru, waba ushomeriwe weri kunyishima hejuru. Wowe vugana n'ikibazo ufite, ugarukire Uwiteka Imana yawe. Imana irashoboye. Haleluya. Weri kwibagirwa Imana. Sinzi niba ari ubukire ufite bikaba biri gutuma utibuka Imana, ariko ndagira ngo ubwire ko ibyo ufite byose byavuye mu maboko y'Imana. Ndagira ngo ubwire ngo kwibagirwa Imana ni ukwibagirwa uwakugabiye inka. Weri kwibagirwa bene data. Imana yacu iracyariho, Imana yacu iracyakora. Nguko rero Hoseya nawe ahita abihanangiriza, ahita abwira Abayisiraheli, arababwira ngo Uwiteka niwe Mana. Arababwira ngo Uwiteka yatumenye tukiri mu gihugu cya Egiputa, none idushyira mu rwuri. Imaze kudushyira mu rwuri, imitima yacu iragenda iribagirwa. Kandi niko ko abantu benshi baribagiwe, nubwo hari n'iyi korona, ariko abantu bari batangiye kwibagirwa Imana. Muze twongere tugarukire Imana, muze twongere dusenge Imana, muze twongere turirimbire Imana. Imbabazi z'Imana ziracyariho, kandi Imana izatunezererwa. Imana izongere dusukeho umwuka wayo, Imana izongere dusukemo impano zayo, Imana itugirire neza. Yose izashira, Ubwo tuzaba duhuye na Yesu, tuzamusanga iwe mu ijuru, aho tutazongera kubabara, imibabaro izashira, tubona amahoro adashira iteka, gupfusha ntibizo.